Kamere nziza égale Imana, kamere mbi égale shitani, sibyo? Bisobanuye ko Imana ari kamere na shitani ari kamere. Bibiliya yatubwiye ko Imana idafatika na shitani ntafatika. Intambara barwana ntabwo ari iz'umubiri, si iz'inyama, si iz'amaraso, ni iz'umwuka. Ariko ko Bibiliya irimo ubutumwa bwinshi, twarabivuze, hari n'ahandi batubwira ko Imana ifatika. Ubona ko Mose yayibonye ikiganza, nubwo yayibonye agashya ngo inkuba zigahita zikubita, ariko yarayibonye, ngo yaramwiyeretse, Mose ahita ahungetwa. Ariko ikigaragara, Abakongo uko tubizi, uko tubyigisha, uko mukwiye kubimenya, Imana ni kamere, shitani ni kamere. Ntabwo baremye mu muntu, ntabwo baremye no mu kindi kintu, bacuze mu mwuka. Abantu barashakisha Imana mu ijoro, ariko Imana iri mu mutima wabo. Imana ni kamere nziza, urukundo, imbabazi, ubumuntu n'ukuri. Shitani ni kamere mbi, inzika, ishyari, uburakari n'uburyarya. Iyo umuntu atunganye imbere, Imana imurangaza mu rumuri. Iyo yuzuye ububi, Satani amufungira mu mwijima, sibyo? Ijuru imbere mu muntu. Abantu bavuga ko ijuru riri hejuru y'amajuru, riri hejuru y'inyenyeri, riri hejuru y'izuba, riri hejuru y'inyenyeri, ariko nyakuri riri imbere mu muntu. Ijuru ni imimerere yo kubaho mu mahoro n'urumuri. Iyo wicisha bugufi, ubabarira, ukunda, uba uri mu ijuru. Iyo wuzuye inzika n'uburakari, ubugome, uba wimanitse mu kuzimu. Intambara iri hagati y'Imana na Satani. Imana na Satani barwana mu muntu, ni mu mwijima, ni mu ijuru. Ijwi ry'ubugwaneza rikubwira riti: "Babarira." Imana iri kukuvugisha, iba iri kukuvugisha. Ijwi riguhatiriza kurakara cyangwa kugarura uburakari ni Satani. Intambara y'ukuri ni iy'imyitwarire n'ibitekerezo. Iyo kamere nziza itsinze, uhera ko wumva amahoro, uko Imana yinjira muri wowe. Imana ntiyinjiye mu rusengero, ntiyinjiye mu mutima wiyumvise. Umutima utuje, wicisha bugufi, ukababarira, niho Imana itangira kuhatura. Yinjira nk'urumuri, igatuma ukora neza, ukunda, ukababarira. Kamere nziza ikura, igucira imbuto z'amahoro n'ineza. Uko Satani asenya Imana iri muri wowe. Iyo Imana itangiye kubaka mu mutima wawe, Satani ahita ahaguruka, aza mu bitekerezo byawe: "Nturi uwo, ntacyo ushoboye, nturi uwo, ntacyo ushoboye." Aza mu nshuti zawe cyangwa mu byifuzo byawe, akagusenya. Ariko Satani aratsindwa igihe wibuka ko Imana iri imbere muri wowe. Abagiriki baravugaga ngo iyo wimenye uba umenya Imana, n'Abakongwe niko babivuga, ni nako biri. Uko utsinda intambara iri imbere muri wowe. Intambara ntiyuzuye inkota, ni iy'imyitwarire n'ibitekerezo byawe. Uhitamo gukora icyiza, ukababarira, ukagira urukundo n'ubwenge, Satani aratsindwa. Intambwe ntoya y'ukuri iruta intambwe nini y'ubugome. Gutsinda ni uguhitamo Imana imbere muri wowe buri munsi. Ntabwo ari ibintu byo gukora inshuro imwe, ni uguhozaho ubuzima mu rumuri rw'Imana. Ijuru riri imbere muri wowe, si ahantu h'inyenyeri, si ahantu h'ukwezi, si ahantu h'izuba. Ntago ijuru rifatika. Buri gikorwa cyiza, buri ntekerezo nziza ni imbuto z'ijuru. Ubuzima bwawe burahinduka, nta bwoba, nta nzika, hari amahoro n'ineza. Wuzuza kamere nziza, uba urumuri rw'isi, ukayobora abandi mu nzira y'ukuri. Ijuru ryawe riratangira igihe uhitamo gukorera Imana buri munsi, ugahozaho, sibyo? Iyi ni inyigisho y'umunsi. Rero ni uko nguko. Ijuru nurishakisha hanze ntabwo uzaribona, ikuzimu nuwashakisha hanze ntabwo uzahabona. Ibintu byose batubwira, za nama z'abagafashe, hano ni ku nama z'abagafashe, ni ukutubeshya, ni ukuturangaza. Bari kuduhisha ijuru. Ntabwo bashaka ko tugera mu ijuru, ntabwo bashaka ko dutura mu ijuru, ntabwo bashaka ko duturana n'Imana. Barashaka ko duturana na shitani, barashaka ko tuba ikuzimu, barashaka ko tuba mu icuraburindi, mu icura. Niyo mpamvu batuzanira imana y'inkorano, niyo mpamvu batuzanira imana y'inda, niyo mpamvu batuzanira matrice. Baradushyira mu rukweto rutari urwacu. Twebwe turi abantu, Imana yaturemanye ubwenge, Imana yaduhaye umucyo, yaduhaye urumuri, yashyize imbere yacu urumuri n'umucyo, ariko ihashyira umwijima, igira ngo tugendere mu mucyo kuko ari wo mwiza, niwo udukwiriye. Ariko abantu baradushyira umwijima imbere. Kubera iki? Barashaka kwigarurira ubwami, barashaka kwigarurira ubutunzi bw'isi, barashaka kudutegeka, barashaka kwigira ba nyir'icyubahiro. Basimbuye Imana, bo nibo bigirwamana, bigize Imana. Yes, hano ni ku nama z'abagafashe. Rero rekana n'intekerezo zikuyobya, jya mu mucyo. mucyo, va mu mwijima, jya mu mucyo. Hitamo kugendera mu mucyo.